naho bundi rero buri buri ya mwana nkimara kubabwira ko tuzagenda tukamwohereza hari bazamushyira mu ishuri ryiza mpamagaye mpamagaye telefone yanjye bari bayikuyeho kare umva ubereye gutuburirwa kweri ni gute ikibazo cyawe ni uko ngerageza kukubwira ahantu twakura umuti tubyumve komeza ujye kwa muganga oya njyewe ntabwo gusubyo bintu ukoze mu mutwe nyine oya umva umbwire abavandimwe babyi yanzanira rimwe na rimwe nkayanga nkanga isugereranyije tumbe simbizi gusa wabonye ari ibifaranga byinshi kobwa mwarakize we mbaye ntagukira si stress ziba zitwirukaho gusa nuko ya nyine ni kuri yabaza ntesha umutwe ibyo wumvise ngo arashaka ngo kwisubiza vizere ibintu nk'ibyo ni ukuvuga ngo arimo arakoresha amafaranga kugira kwegukane ese urumva amafaranga yakuruta wabona atakwegukanye mbaye ese njye ntabwo nzi gukorera yanjye ugasiga Dominique n'imbago z'amahanga shababume mukiwe oya shababume mukiepe shina kuse yabazanya amafaranga niki yatuma ngusiga nka yakurikira hari umuhanzi wo muri Amerika uherutse kuvuga ko yaravuze ngo ikizananira amafaranga uzakireke ubushatse kuvuga kutanyizera ni ushatse kuvuga nuko mvuze se none se ugushatse kumva neza yaravuze ngo ikizananira amafaranga uzakireke sawa nyine shabe men tanyizera nakwizera se nakagombye kuba ndahanga ko nakagombye kuba nariyahuye wiyahuzwa n'iki ibyo Dorcas yankoreye bibi cyane iyo nkuru iragarutse tubivemo hari inkuru ubundi hari inkuru ebyiri mba ntashaka kumva iya mbere iyawe amateka yanjye nawe iya kabiri amateka yanjye n'iriya ndaya ngo ni Dorcas kose wajya urekera no kumutuka nese kuvugisha ukuri si byiza nese kuri kose ni ngombwa ko kuvuga kamwiyeho ndenge kwikorera ibyo nkora hari igihe mvugishije kuri ndaruhuka nizere kutazongera kumbaza ibintu bya Fisto reka nkubwire ikibazo basi ajya gukoraho oya najya gukoraho usibye no kunywa ntabwo ajya nansuhuza nshobora kubona muri kumwe wenda nkihangana ariko mubonye ari kugukoraho oya ntabwo ajya abikora imbago mu mutwe ntabwo ajya abikora kankomeze nk'ibyo icyuma umutwe nahita nkomeza kankomeze nk'ibyo nendi gukora ugira ikibazo ikibazo cy'umwana naragikemuye nari mpangayitse cyane wihangayika kubera ko nkimara gupanga ibya ruriya rugendo natekereje ku mwana ibyo ndavuga ntese uriya mwana uzamusubiza kwa mukuru wawe cyangwa tuzamusiga hano none se nawe tuzamuha muganga mujyane nsanga bidashoboka mbibwira mushiki wanjye maze kubimubwira yarabyakira arabyishimira rega baragukunze kubera ko agafoto naberetse baragukunze cyane noneho rero ahubwo ikibazo nakwibaza uriya mwana nitumujyana mukuru wawe azabifata umva nta kibazo rwose kuko nawe ntishoboye ntashoboye kumwishyurira ishuri iminsi ishize yari mambwira ngo ashaka gupanga gucuruza Gataro mbese urumva uwo muntu koko yabuze umwana amahirwe yo kujya kwiga Gataro si uko ntibamufunga nyine ni ukurwana ku buzima kumusigira umwana urumva ko twaba tubujije umwana amahirwe umwana yabuze amahirwe yo kwiga no kubaho neza rero umva icyo gikunze nta kibazo rero ishize amakuru meza agomba rwose ko oya nta kibazo
yatirimo kuganira ku bya Jordan na nakibaza eh na umeze neza umeze neza nakibaza eh turi kuvuga ko kubya wa mwana wa mukuru we yakubwiye se ko dufitanye urugendo sheri ntabwo yamubwiye narabimubwiye ni inshuti yanjye cyane nyine nanjye niyo mpamvu mbese mvuga nti yakubwiye kuko nzi ko mukundana cyane nuko ntago nabimuhisha naho ubundi rero uri buriya mwana nkimara kubabwira ko tuzagenda tukamwohereza hari bazamushyira mu ishuri ryiza ahantu heza hameze neza hamwe biga mbese baba muri interna nibyo none bigikurikije umwana yaba mukira kera umwana nkibivuga mushiki wanjye yahise amugabira inka amata arahari buri kintu cyose ntugire ikibazo cy'umwana yewe noneho si amahirwe Jordan abonye akunda amata kubi bikara nyine icyo gitekerezo ni cyiza cyo kumujyana ariko si ikibazo nibaza ni iki umwana amenyereye kuri Kigali kumujyana mu cyaro noneho cy'Ubugande azabishobora oya ntabwo ari mu cyaro ni mu mujyi naho kandi burya iyo ubuzima buhindutse umuntu ahindukana nabwo yumvikana ko yaracyari umwana Jordan acyari umwana kandi amenyereye umujyi ariko niba ari mu bakire urumva ubusi Kigali ni ari abantu bakenye cyane bari munsi kujya mu bantu atazi okay ubuzima buzabanza mu mugore ho gace nk'ahantu atamenyereye ariko noneho hari abandi bana azaba ari mu bandi buryo umwana atinda kumenyera muri cya gihe afite inzara muri cya gihe atabona bo bakina ahubwo nimuvuge ngo agiye kubyibuha ari umwana ariko Jordan ubuzima bwose yaramumenyeye Jordan ntabwo ari wa mwana nyine ushaka kwitetesha cyane w'ikigoryi Jordan azi ubwenge ahantu hose ageze ahamenyera vuba ndabizi ntacyo azaba ari ibyo ndumva byoroshye ahubwo se ntibyageze igihe nticyageze iminsi yashize umusara hataragusezera ahubwo ubwo wasanga uri gutegura akantu ko kunsezeraho nk'abantu bishyize nimutegure umunsi nyine munsezereho munsezere no kuri mugenzi wanjye shashize nta minsi rwose myinshi ubu ugiye kuba umunyamahanga ntabwo cyane natomboye umugabo reka azansengurutse amahanga yose mbirire se kuraje ubu mu minsi mike uzajya umuhamagara avuge ngo how do you do it reka pa ubu ngubu ikinyarwanda arashya kibagira yego ku cyane shanyine ngira nicyo kukurebaho gato ariko ndabona uvuze ngo turi bubonane nimugoroba ndibuka kukureba ntabwo se wambwira oya ntacyo ndi bugaruke nareba none ntabwo ngwerekeje ntacyo bashyize bye ngo turavugana kuri telefone cyabereye mwana aragukunda iriya se buriya se nsanga hano shanyine inshuti yanjye urebye shamaraho banyu pe kuri muri iyi Kigali ari mu bantu bamena amenyerezamwe irungurizamwe tuzajya dukoresha social media tuvugane neza nta kibazo ibintu se ko byakemutse amagara undi mureba na mukavuga kandi kumbe yaba twari bugende nimugoroba ko nawe uri kwihuta we ntabwo ari wowe uzarota tugezeyo oya sinakubwiye ukuntu ubushize se nakubwiye ukuntu nitugera mu ndege tuzafata imyanya ine nzahita mbyibuha ni uku byagenze uransekeje mu buzima niko byakugendekeye banyu ba telefone ngeze ku majengu barayitwara ubwo mana yanjye kugira ngo baguturire umuntu umeze nkawe nahise kuri umuntu wize ni gute baguturira nimero zacu urazibura zose kwiga se bikuraho ko batagutuburira ntabwo byumvikana baguteye imiti nta miti banteye
Uskiyo story niyo wayisubiramo icyumweru cyose. Ndabyumva neza. Nayo imaze iminsi naseka uranse cyete. Unkoreye imoso. Nuko byagenze. Ndimo kugenda. Ndimo kugenda nyine. Ndi ku rugendo ndi kuvugira kuri telefone mpora n'abatipe babiri. Umwe ati umwe ari imbere afata yikora gutya kagutya nyine abahaguye amafaranga amafaranga ndamuhamagara ati ngo yino ufata amafaranga yawe ubwo naye ndi kuri telefone undi uri inyuma ati ceceka dore arana amafaranga yanyaye ati na amafaranga ninamenye ko ari ibipapuro birimo byari biri mu muswara hari minoti ya 500 zinze neza ukwiribu ukwicyo gipapuro kiri bugwe urabona ko ari amafaranga nanjye ubwo umutima ravato ke mbonye amafaranga ubwo turi buze kuyagabana umutipe arayafata arayabika tugeze imbere gatoya wayatayagaruka inyuma ati nta amafaranga yanjye mubonye kuri ama muri gucuruza ama inite ya MTN ababonye mu yatoragura naho gati nge ntayo kubera ari wa mutipe ari wayatoraguye ndamubwiye arambwira ati rero fata aya amafaranga kubera ko njyewe yambonye umpereze iyo telefone nawe ubike yano amafaranga ubwo banteze moto ndamubwiye ati turahurira kuri pisikona niko namubwiye ntega moto ngezeyo ntangira kwaka fanta ati nabonye amafaranga ngiye kureba nsanga ni ibipapuro bikase neza biri ku noti ya 500 500 yonyine mu bipapuro nk'ijana mpamagaye telefone yanjye bari bayikuyeho kare umva ubereye gutuburirwa kweri ni gute najizera koko agutuburire ibasi eh ubereye kubeshya ko afite umugabo nanye mfite uburyo nabutuye yambwiye ko afite umugabo yewewe jizere nta mugabo afite nta mugabo none ni bugira ngo ibyo turi kukubwira turimo turakubeshya fi dupanga umunsi tuzajyane na fisto sibyo none uwo mugabo sibyo amukwereke amutwereke twese afite umugabo yambwiye ko afite umugabo uburabyemera oya ntabwo nabyemeye ko nawe sinzi byawe fie na imene noza shizere yagira umugabo sinzi dokasi ntabimenye ni gute shizere yagutetseho mutwerengana buryo niko yambwiye ahubwo bwangu yarakwanze ashaka kugukatira nawe umugabo ntabwo shizere ntabwo yanyanga ndabizi none se bira nibiki wenda hari ari kugira rebe ko nkimukunda kwa mwawami mwambwire atadana wamenye wowe nkuko mwapanze sibyo mukuri mugiye cyo mukuranye Dorokas ugomba wowe Dorokas na fiye mugomba gukora buryo ki Gisele yongera akangarukira kandi bitagiye kure cyane nubigira ikibazo tukanakora nubukwe ibintu bikaba byiza ni kuba mukunda birahagije nazagukunda yongera kugarukira sibyo ndivuga ngo umugabo ubu ngubu sinzi ibintu ari hari icyo sinzi cyo wamukoreye muri akaracyajagaraye mbese ko muri inshuti za hafi umva wibyo bicinge yewe urabishoboye ahubwo uvuga ngo urama ngahe wundi nakorera umuti Dorokas wamushikirije ubutumwa amafaranga yarayama ariko ntabwo ndayaguha nzayaguha gahunda nisitangira yarayaguhaye ayo nakubwiye kuri konte yarayanyoherereje ahubwo harabura igisubizo cyanyu kandi gikeneye vuba wowe genda utuze wicare urumva wimagine ko muri kumwe ko yagusubije urukundo rwawe sibyo nakubwiye cya gihe fiye yakozaho fiye nzaguha nandi No, are you serious? I'm not
kuba wampaye na gusabye it's fine. Na ugende nimukorera akazi. Sibyo? Yego. Uzaza patifi. Wankore akazi ukuriye yangaye. Uyame. Ishimire nyine nkumuntu ukuriye akazi. Nzakwitura. Wabyihorere. We tuzushe nongiye guhangayika. Ture bambwi bari bambwi kwaje wabyibushye none ture. Je suis là. Ndabinda kubwiza ukuri ko iyi ari inchiro ya gatatu. Ni inchiro ya gatatu tumujyana kwa muganga. Nabyibuze navuze atereka mindura ibitaro. Ndebe yuko basebo babonerwa. Itse inchuresha. Inchuro ya gatatu. Uto muntu tumujyana kwa muganga urwaye niboneke. Koko ibi ni iki? Ariko Josh. Kibazo cyawe ni kimwe. Kibazo cyawe nuko ari byo nyankubwira nkabona ntushaka kubyumva kandi kibazo nakubwiye ngo umuntu wagufashe nubundi uyu nguyu umwana dushobye kureba ukundi kuntu tubigenze uyu mwana ibintu ushaka gukugura gusobanura iki ko nari gukumva neza ibyo nibi kiri kuvuga dushobye kumujyana handi hantu uyu mwana gakira hari ibindi bitaro se hari kwa muganga byanze waretse nka kugira nkakubwira ukundi kuntu twabigenze ukundi kuntu kutari bya bindi byanyu bimwe urabizi ko bira bintu oya umva nkubwiza ukuri nuko Eric ejo bundi yanze ko mushira pasta wanje doro kuri kuryana umva reka banze mubwire nari mbonye akanya ko kuvuga ngo reka mujyane bamusengere urumva Eric arabyanga bituma pasteur wanje afata urugendo ubu ngubu ari muri America urumva naho ubundi ubu ngubu yaba yarakize ikibazo cyawe nuko ngerageza kukubwira ahantu twakura umuti twobyumve komeza ike kwa muganga oya ngiyewe na gusubira ibintu ngo gukoza mu mutwe nyine oya umva umbwire mugire Damien ejo bundi swazaga umbwira ko bira bintu tazongera kubivuga akundi nyine oya igusa ikintu cyambere cyo urumva genda ubitekereza ikintu cyambere nge ndizera nashidikanya ko Yesu ahari urumva Yesu arari kandi Yesu arakora lucky turatatu kwa muganga lucky nta ki nyine nge uyu mwana azakira kandi ibi wasanga ari nibidaimon ari bidaimon ndakubwiza ukuri ko umva nanese urajya ngo yarameze gutya none uzi ibintu yakoraga bipana akiruka nge ndi isuku yako namusengeye waramusengeye ukaza amasengesho umva nkubwire ibi bintu nari nabibwiye rike hari igihe cyageze amapusa akagera aranga agasakuza ndaze rike ndabimubwira aranseka amwate se ibi bintu bishatse gusobanura iki umva uzi ko kugira ngo papa ibyo bipusi nabyo byazaga Damien nyamara mwanyumva ahubwo namwe mugakizwa kuko mugakizwa mukijijwe nabo bira bintu byo kubeshya mukabivamo bira bintu byo bapfumwe urabizwa ibyo bintu twa twapfuye baki tore yewe ibintu byo bapfumo ntaga ari byo tukubwiye ariko iturize ubwo kuri kwa kuri nakumvishe ariko uyu mwana dore reka tumushakire igisubizo Kenge ibyo ngo warasenga ari umunsi uraho udasenze ntubyo kugasenga abavandimwe babyi abavandimwe babyi umwana muto mufata nabi ni muziko gato gakura Abavandimwe babiri